reka nongere mbahe ikaze kuri Precision TV channel yanyu mukunda cyane channel yacu tuvataniriza hamwe kugira ngo tumenye amakuru agezweho amakuru agiye atandukanye ubuhamya ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye mbibutsa gukora subscribe share ndetse na like uyu munsi turi kuri Ezra Boutique Hotel na hantu heza cyane ushobora kuruhukira na hantu ushobora gukura amafunguro meza ndetse hari naho abantu bashobora kwiyakirira mu gihe bagize ibirori bigiye bitandukanye hari ama rooms abantu bashobora kurara ndetse na hantu heza rwose umuntu wese yakwifuza kuba mu gihe akeneye kuruhuka uyu munsi nanone turi kumwe n'umutumirwa nkuko muri kubireba turi kumwe n'umukobwa ugiye kudusangiza ubuhamya bwe ugiye kudusangiza urugendo rwe mbibutsa ko tubikora kugira ngo tugambiriye gufashanya tugambiriye kwigishwa cyangwa se gukura amasomo muri mu buzima bw'abantu bamwe na bamwe bagiye banyura mu bintu bimwe n'inyo kugira ngo turushirizeho gukomeza yandese no gukomera mu byo tugenda tunyuramo uyu munsi rero nkuko mubibona turi kumwe n'uyu mukobwa agiye gutangira atwibwira ndetse anadusangiza ubuhamya bwe mwiriwe neza mwiriwe neza umeze ute meze neza na kibazo watangira twibwira ukana komeza udushayinga story yawe amazina yange nitwa Ishimwe J'espère Feva ntikaboga Feva no mukobwa no mudamu singo mama mfite umwana yeah mfite umwana umwe w'umukobwa ya wende umuntu agitangira kureba kintu kiganiro yatangira yibaza se Feva ni muntu ki ese kuki mwamutumiye ubundi of course abantu kuganira cyangwa se hari ukuntu uganira n'abantu sibyo kawa wabasangiza ibitekerezo kawa wabasangiza inkuru yawe no kugira ngo uhugure abari hanze yego none watangira utubwira Feva ni muntu ki se story ye yatangiriye he yatangiye gute nyuma byaje kugenda gute story yanjye ijyanye n'iki ijyanye niyo ushaka kutubwira uyu munsi wenda umuntu ari kukureba nk'ubu ngubu wenda benshi bashaka guhita bagira amatsiko kugira ngo abari kutureba bakibaza se kuki Feva yaba agaragara gutya ese byaba byaratewe n'iki ese byaje ryari kubera ko ibyagenze gutya kugira ngo naho ngaho twahera kujya aho tuze kuzakomeza n'inkuru y'urugendo rwawe muri make ngo yabaye iki narahiye n'inzu nari mfite navutse kwa kabiri cya kwa gatanu umva nari mfite iminsi itatu mvutse so rero n'inzu yakoze cirque ndyamye ababyeyi bari hanze inzira shyamperamo gutya mwabaga hehe twabaga 19 inzu yari yari amashanyarazi yari umuriro usambwe byari bigenze gute yeah na amashanyarazi nyine yakoze cirque ego bayi bigeze bagerageza kuvuza icyo gihe byari bimeze bite waje gukura ubona bimeze gutya nti byaguteraga ikibazo cyangwa se ngo bigutere ipfunwe mu bandi bana ubuzima waje gukuriramo wisanzwe umeze gushobora bwo bwari bumeze gutya banzanye kwa muganga urumva ntabwo barakujya kwa muganga bazanyikiza imyamoto n'ubundi zanahiye banjyana CHK biranga namazeyo amezi 10 njye Faisa babanje kunjyana i Kanombe biranga njye CHK finarma banjyana Faisal urumva namaze imyaka 3 ndi kuvuzwa so nyuma y'iyo myaka 3 urumva nago byari byoroshye byo nyine n'umwana kuba yakura agasanga nyine ntago navuga ko adasa nk'abandi niko twabivuga ubanza kugira ipfunwe rimwe na rimwe wajya ku ishuri ukumva ntukeneye kujyayo ntukeneye kuva mu rugo cyangwa gusohoka mu nzu ntago biba byoroshye gusa ari igihe kigera nyine ukiyakira kuko niba ukuze wisanga gutyo bibanza kugutonda cyangwa se kukugora ariko nyuma na nyuma birangiye biyakiriye ego so ukimara gutangira kwiga ugeze igihe cyo kujya ku ishuri wabyakiriye ute ese wabonaga abandi bana ukatekereza gute kuri iyo myaka noneho mike cyane wari ufite byari bimeze bite byari bigoye cyane ko hari igihe najyaga nangaga no kujya ku ishuri nawe cyangwa ndarwaye kubera nyine bya bindi byo kuvuga ngo nyine kutiyakira ukajya mu bana ukabona nyine bari jene yo kuba bakicana nawe cyangwa bakora iki byari bigoye cyane ku buryo nyine hari igihe nangaga kujya ku ishuri byari bigoye kubyakira ugacaho ukabona umwana ararizi ugacaho ukabona umwana arikanze byari bigoye ego uvukana n'abandi bana mu rugo yego
ndumvuka nduwa gatatu mu rugo tuvuka turi abana batandatu. Ese mu rugo ho byabimeze bite? Famiye yatangaga ihe support, barabyumvaga bakumva ko ipfuna ufite rifite aho ryaturutse cyangwa nabo bari bameze nk'imbogamizi kuri wewe? Oya, nago bari bameze nk'imbogamizi kuri njyewe kuko twa nakuranye nabo. Urumva umwana niba bari umuntu wawe cyangwa se bakuru bawe mwarakuranye, ntago bapfa kugira izo noza nyine. Ntago nagize imbogamizi muri famiye ko mu rugo natatangambwira, ntago ndumva ntashaka gusubira ku ishuri akanyigisha ka muri make akampumuriza, bigatuma numva nyine ngizemo akamorare muri njyewe. Ego, hanyuma uza gukomeza ku ishuri? Yanza gukomeza ku ishuri bitoroshye, ariko bitewe n'ukuntu nganirizwa n'abafamiye, mama ishi papa nyine ngenda niyakira gake gake finalement nyine biracamo neza. Tuzi ko muri etap cyangwa se muri steps umuntu agira iyo akura, haba harimo umwana, hakaba akagira hakaba ingimbi harya, ngira ngo ku mukobwa sinzi ko baba umwangavu, ingimbi ni umuhungu. Yego, ese iyo myaka y'ubwangavu yo wayinyuze mu tsingira ngo niho handi umukobwa batangiye kugira udukomplex, atangiye kumera amabere, atangiye kugenda agira, mbese ni indi etap umuntu abagezeho atangiye kugira abasore bamwaproachinga? Hope that bimeze gute wadusangiza gato kuri your story, yo parcours yo kuva mu bwana bwa primaire cyangwa kujya ku ishuri, noneho nyuma amaze kwiyakira, ese wiyakiriye ryari? Wiyakiriye ugeze kuri his step? Nyine kwiyakira byo muri ngiye ku giti cyanjye, sibyo? Byo niriyakiriye ndi hafi kurangiza primaire. So rero ibyo kuvuga ngo gukundana ibintu nk'ibyo ngibyo byo gukora sha byarangoraga cyane pe. Niyo muhungu yabimbwiraga nahitaga murega, numva ko ari kumbiye cyangwa agataje kunyinisha. So numvaga ko nyine nta muhungu wankunda, niwo navuze ngo ndakunze, turabyarana birangiramo mukinyine nyine nk'uko nguko. Yego, we mwakundanye ryari? Wenda nawe watubwiraho mu nkuru irambuyeho gato, mwakundanye ryari? Kuki we wamwizeye abandi utarabizeraga, hanyuma yaje kugumukira kubera iki? Byatewe n'iki? Uyu munsi bigeze he? Impamvu wenda navuga ngo namwizeye, hari ukuntu nyine aza akakuryoshya ukumva nyine niwe muntu wakizera, bitewe n'iki? Akwigisha gusenga ukabona nyine arasenga, akavuga ati kuva ari umuntu usenga ukugira inama ibintu nk'ibyo ngibyo bitandukanye. Ashobora kuba nyine ari umwizerwa, ukaba wamwizera. Ego, hanyuma mwakundanye ryari? Twakundanye ryari? Twari duturanye, nta gihe kinini cyane twakundanye. Harimo nk'umwaka wenda. Niwe wa mbere mwari mukundanye? Niwe wa mbere nari nkundanye, na yuko abandi bose numvaga nyine ari ibintu biri aho ngaho. Nari na proud, ndi kuvuga ati ubu nguyu ngo yarambeshye, saje kunkunda yabuze undi mukobwa mwiza akunda, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ego, hanyuma mumaze gukundana bigenda gute? Nyine tumaze gukundana twakundanye mu isanzura, aho nyine numva bitewe n'ukuntu umuntu aba akugira inama n'iki akuganiriza mu isanzura, aho ndavuga ati mbonye umuntu muzima. Nuko nyine finalement turyamanye, antera inda. Icyo gihe narigaga, ndi muri troisième secondaire. Ego, so rero mubwimbwe ninda mbona arahindutse, noneho ukahita wibaza niba ari wa wundi wari usanzwe uzi ikagucanga, nyine mbona arahindutse. Nuko twatandukanye. Utekereza ko ari impamvu abahungu bose batinya kubyiruka ko bateye inda? Ngira ngo tumaze iminsi tunabivugaho, hari inkuru iri kubica bigacika ko yago nawe hari umuntu ashobora ko yateye inda ariko akayihakana. Akenshi wenda umuntu yavuga ngo akenshi biterwa n'amikoro y'abahungu cyangwa se biterwa n'ubushobozi, ariko ugasanga n'abasa nk'abo babufite nabo ntabwo bemera inda. Utekereza ko ari iki gishobora kuba cyaratumye yihakana iyo nda kuri wowe? Kuri njyewe naramubwiye impamvu njye navuga ntekereza kuri we, naramubwiye ngo ndatwite, arambwira ngo I'm not ready yo kuba yaba papa, sibyo? So icyo ngicyo ni kimwe yo kuba yarambwiye ngo ntabwo yaba ready yo kuba papa, kandi finalement birangira ahise ashaka. So njye navuga ko wenda yumvaga ko twakundana biri aho ngaho, ariko atari radiyo ko yashakana nanjye, niko njye nabitekereza.
Yego. None kandi wenda tunagende kwizi inkunzi maze minsi zivugwaho hari n'abakungu baba bavuga ati uyu mukobwa umuntu yamwizera gute kuki yumva ko ari nge gusa yaba yakoje kahinda ese baya yararyamanye n'abandi bahungu nkaba ntabizi nabyo gani kiko koko yinda twitari yanjye wowe ntago tekereza ko ishaka ko ari nawe mpamvu ari imwe mu mpamvu yatumye wenda avuga ngo ayihakane ayihakane ntago bizi niba yabitekereje gusa numva ko nta hantu wahera ubitekereza mu gihe wenda usanze umukobwa nta wundi muhungu bararyamana akaba yabikubwira sinzi impamvu aho wahera utekereza ko nyine ayikwegetseho nduvuga ngo nawe mujya kuryamana niwe mukobwa wa mbere mwari muryamanye akaba yaranabashije kuyibona neza ko nta wundi muhungu ugeze uhura nawe mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina cyane hagati yo gukundana no kugutera inda byafatiye kingana kugira ngo ahita nagenda kuvuga ngo mwamarangiye kingana gute tukamarangiye kingana nk'umwaka hanyuma aza gukora ubukwe ryari urumva nk'imugango ndatwite hashize igihe gitoya ko njya kubyara ndi hafi kubyara nibwo yakoze mariage urumva nyine byafashe igihe gitoya nyigeze mwongera kuvugana wenda nyuma y'icyo gihe akimara kwihakana iyo nda ubwo urugendo rwo gukora ubukwe se wari ubizi ko afite undi mu girlfriend ku ruhande waje kumenya ko afite ubukwe ryari ukibimenya wabyakiriye gute byara nyine ntabwo nigeze menya ko ngiye afite undi mu girlfriend ku ruhande so nabimenye bantunga nyine inshuti ziwe n'inshuti zanjye zimbwiye ati kagiye gukora ubukwe nabwo ntabyo nayinzi ntabyo nzi so rero njye akimara kunyakana nk'uko nk'uko agiye ntabwo nigeze nongera kumuvugisha ko nta kindi kintu ari kubamuvugishamo ego ukimara kumenya ko afite ubukwe expression yawe yari imeze gute wiyakiriye gute wumvise imeze gute ako kanya ntabwo byabura kukubabaza ariko kubera ko nyine nari ntangiye kugenda nakira ko nyine tutakiri kumwe yagiye ntabwo byambabaje cyane nk'uko yari kubikora ako kanya yego byarambabaje ariko ntabwo byigeze bimbabaza cyane kuko yari yaragiye n'ubundi watubwiye ko watwise wiga muri 3e secondaire ese wakomeje kwiga ese mu rugo ho byagenze gute nta mbogamizi wahuye nazo ukimara kumenya kutwite n'umuhungu akimara kugenda ho wabigenje ute wabimanajenze ute nkimara gutwita mu rugo byari bigoye cyane kugira ngo mabyakire abyumve yarantunganyije bishoboka urabizi nta mubyeyi wakishimira ko umwana we yabyarira iwabo yarantunganyije gusa fayinali arabyakira ariko nyine amasomo nahise nyihagarikira aho ngaho cyane ko nta bushobozi nari mfite bwo kuba nakiga n'umwana ubwo byatumye nyine njye mva mu ishuri ukiba mu ishuri wahise ujya hehe mva mu ishuri n'undi nari ndi mu rugo nyuma nyine ni urabona hari ukuntu ushobora guhura n'imbogamizi iyo wabyariye iwanyu akenshi bikaba ngombwa ko uva mu rugo navuye mu rugo nyine umwana amaze nk'imyaka ibiri afite imyaka ibiri ego ukimara kuva mu rugo rero ubujye gutangira ubuzima bundi bushya ubuzima bwo kwibana bwo bumeze gute se kuva tugiye wabitangiriye kugeza uyu munsi ubona bihagaze gute niki wumva wakora wenda kugira ngo nawe ubashe kwiteza imbere nkiva mu rugo nyine byari bigoye cyane ko n'ubu ngubwo bikigoye ntabwo navuga ngo byari bigoye icyo gihe n'ubu biracyagoye kuko icyo gihe wenda nawe mfite akazi ariko ubu ngubu nta kazi mfite urabizi kuba mu nzu uri buyishyure uri buhahe uri bugambare biragoye kuba nta kazi ufite ni uko nyine narakoraga nyuma birahagarara ntabwo nyine ubu noneho umuntu ashobora kwibaza wenda nk'umuntu w'umubyeyi ubukeneye minervari y'umwana ubukeneye nawe kwibeshaho mu buzima bwa buri munsi ubasha kubigenza gute se waba ufite support iyo ariyo yose cyangwa ni ukwirwanaho nyine bwa buzima bw'i Kigali sinzi ukuntu nabivuga wenda umubyeyi abimfashamo gake nawe uko ashobojwe kuko nta kazi afite ntake uko ashobojwe urumva biragoye kuba nakishyura minervari urumva nawe yishyuraga ishusho kuva nasezera akazi maze amezi ane nta kazi mfite urumva biragoye nahise nkura umwana mu ishuri yigagamo mujyana muryama cyo kugira ngo turebe ko twabasha kuba yagira biragoye cyane pe umwana uyu munsi uracyabana nawe oya aba kwa mama abana na mama
kubera iki mutabana? Kubera ko bitewe n'akazi nakoraga nabonaga nyine nta kuntu wakora n'umwana nta mico mizima yakura nabitewe n'akazi nakoraga pe nakuraga muri biriya bintu navuga ko ari nk'urusimbi biriya by'abashinwa by'imashe urukino imikino y'amahirwe ego imikino y'amahirwe rero nta kuntu ari kujyanamo umwana mu kazi nta kuntu ari kugira iki nta salari ihagije nari mfite ngo wenda ndakuba nakoresha umukozi byabaye ngombwa ko mujyana mu rugo ego ariko uyu munsi umwana nta kibazo ahari ameze neza ujya kumusura nawe nta kibazo afite biraho nyine iyo nshobojwe urumva niba nta kazi mfite nkaba ntaba mu rugo kuba navuga ngo ngiye gusura umwana ni ibintu bigoye no kubona iyo tike yo kujyayo nabyo biba bigoye so ariko uko nshobojwe njyayo turabizi ko ubuzima bw'i Kigali ntabwo biba byoroshye ese nko ku muntu wenda bikodeshereza umuntu wo mu mama udafite akazi ibyo ubigenza gute iyo wenda igihe kigeze ko cyo kwishyura inzu cyo gukenera twa tubazo twa hato na hato umukobwa wese abakeneye wenda twirengagije umwana wenda mama agerageza kumufasha kuko ashobojwe nawe wowe ubigenza gute njyewe urebye biragoye kuba navuga ariko iyo wenda nk'urugero nk'iyo itari cyo kwishyura inzu igeze wenda nk'ubu ngubu ntiva mu kazi nishyuye amezi abiri ariko kuva nyuma y'ayo mezi abiri n'ubu ngubu sindishyura inzu ntabwo nzi ngo nzayakurayo ni ugutegereza nyine imana igakora ibyayo biragoye niba nkeneye icyo cyo kurya niyo mandushije igihumbi niba kindushaje ndamusaba ngo ati no akamfasha ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo byoroshye pe yego hanyuma noneho wenda umuntu agarutse kuri papa w'umwana kugeza ubu ngubu ntagaraho konesa umwana avuga ati wenda angire n'icyo mugenera wenda nubwo yakoze ubukwe ariko umwana uko biri kose arabizi ko ari uwe nubwo wenda taramwemera kugeza ubu ngubu nta approach nimwe arakora ku mwana yana nta kimwe arakora ku mwana gusa hashize igihe sinzi ngo navuga ngo na hashize nk'amezi atatu cyangwa ni ampamagaye njya kubona mbona namugambe ameze ute sawa umwana ameze ate ndamubwira ameze neza nibyo nyine nta bintu birenzegeza mbaza bindi ntangiye kumubaza byinshi ahubwo se wibutse gute ko ari umwana wawe ukize ute mbona nyine ahise akupa ntabwo nigeze mvugana nawe bihagije ego ariko niba atangiye kumubaza ngo umwana ameze ate urumva hari agatekerezo ko kuba yigaruyemo gake niko natekereza sinzi nanjye kuva icyo gihe ntabwo yongeye kumuvugisha nanjye ntabwo yongeye kumuvugisha cyane ko yari yamuhamagaje private number ego uwo mugore wundi babanye we bamaze kubyarana ntabwo mbizi ko ntabwo nzi ahantu baba sinzi iyo barabyaranye ego so noneho ubuzima bwaje bukomeza kugorana bukomeza wenda ubuzima bw'ubukene cyangwa abantu bose barabizi ubuzima ngiye Kigali ko ari uguhangayika ni ukwirukanka ni ukwirwanaho uyu munsi ubwo bimeze bite ubwo twicaranye aha ngaha situation imeze gute uyu munsi navuga ko ari ukubaho ku bushake bw'imana kuko nta kazi ntaki biragoye cyane pe ego nicyo kintu wasaba wenda umuntu udukurikiye ukurikiye iki kiganiro wenda yabibona akavuga ati se umuntu yamwegera gute yamufasha gute ni hehe umuntu ni ubuhe buryo umuntu yakoresha kugira ngo wenda akugeho cyangwa se agire icyo agufasha uburyo yagira ngo angereho of course sinzi ko muri butange inamba yanjye gusa umuntu agufasha bitewe n'uburyo ashobojwemo yego niba yumvise sitori akumva ibibazo mfite yagufasha bitewe n'uburyo ashobojwemo ego noneho hari ikibazo cy'amatsiko mise ngira tukunze kuyibona cyane cyane mu buzima bw'abakobwa abakobwa benshi ntabwo bajya bapfa kwemera gukena cyangwa se ngo yumve ko abaye down cyane kugeza ubwo bamwe namwe bafate inzira zo kujya zo gufata izindi nzira zitari nziza zo kujya kwicuruza cyangwa se gukora ingeso zitari nziza kugira ngo babone uko babaho abenshi bakaba banabifata kugira ngo babone amikoro wigeze utekereza kubigerageza cyangwa se hari inzira wabonye wabasha kunyuramo kugira ngo wikure muri ubu buzima ariko nanone ukemuje ikibazo ikindi kibazo ntabwo ndagera kuri etape kuko ni ukuntu ngiye mbitekereza ku giti cyanjye ngiye kuvuga ngo ngiye muri iyo nzira yo kwicuruza cyangwa yo kwikora iki mfite umwana wa mbere ari kumvuna si byo arangoye cyane pe n'ubuzima mbayemo buragoye so ngiye muri iyo nzira naba ndi kongera ibibazo kurusha aho kugira ngo ukemure ikibazo cy'uyu munsi uteze ibibazo cumi by'igihe kizaza
cyangwa ngo ko surviving icyo umunsi kare ko bikemuka ariko ntabwo ngeze mitekerezaho yego ni we butumwe wagenera abantu badukurikije cyangwa se urubyiruko cyane cyane abakobwa no bahuye n'ibyo byo guterwa inda ntibabasha kwitabwaho n'ababateye inda wamubyira iki akakanya ese ni rihe somo yakura muri ubu buzima bwawe wanyuzemo nawe sinzi ko nabwira gusa hari ukuntu umukobwa bamutera inda wenda akimenya kumva ko solution ari kwikuramo ariko abayibeshye cyane so ari n'ukundi hono usanga umukobwa yarabyaye ajugunya umwana cyane ko ubwe ntiyakiriye n'umwana ntabashije kumwakira kandi uwo mwana bari umuziranenge mu by'ukuri ntago bari bo baragushoye muri iyo nzira so inama nabagira no kunda abana baba bakaguruka bagakora mu buryo bashobojwe bwose yego urakoze cyane favor Namwe murakoze cyane. Ngira ngo mukomeje kubyumva nko twako twatangiye tubivuga dukora ibiganiro nk'ibi ngibi kugira ngo tubashe gufashanya tubashe cyangwa se n'umuntu wese wakwifuza gufasha favor nyanga murabyumva ko ubuzima ntago babyoroshye nta kazi umuntu wo mubyeyi ndetse nawe ubwe w'umukobwa ku myaka ye biragaragara ko hari byinshi agikeneye cyakeneye kwiteza imbere cyafite imbaraga zo gukora wabasha kumufasha cyangwa se wabasha kugira icyamugenera nimero ye tuyishyize aho hasi muraza kuyibona wenda wamuhamagara wamugeraho urya inkunga se y'amafaranga gusa wamuvugisha ukamugira inama ukamusengera kubemera imana ni byinshi cyane wabasha kumukorera so favor imana ikomeze ikugenderere imana ikomeze gufashe ndetse nizera ko na nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima bizakunda ntago buri gihe bihora byanga nizera ko hari gihe umwana wawe azakura akamenya neza ko wamuguyeho ndetse nawe ubuzima bushaka kuzahinduka we never know imana ni ipanga urakoze cyane namwe murakoze cyane ni kuri precision tv mbabye gukomeza gukora subscribe share ndetse na like mbibutse ko twaye turimo turaganira kuri boutique ezra aho umuntu yaruhukira aho umuntu yakura amafunguro meza aho umuntu yakwicana n'umukunzi we bakaganira harakaga katameze nabi cyane ni hafi ya lemigo hotel hano ku gishusho niba ariko nahita ngira ngo mwahasura mukabona ubwiza nyaburanga butatse u Rwanda ahandi mbasaba gukomeza gukora subscribe share ndetse na like asigaye na mu kiganiro cy'ubutaha